Uwiteka niba yaraharuye inzira yanjye kugira ngo ice hano muri show business, zahure na kanaka na kanaka, ubuzima bwanjye bugende gutya na gutya, ubwo ngubwo nuko byagenze, ntago ngomba kubyinenaho, niko Uwiteka yabishatse. Kuko hari n'uwifuza kuba muri ubu buzima ndimo kugira ngo agire ubuzima nk'ubwo mba mbayeho, akaba atabishobora. Kwinena rero njyewe ubuzima bwanjye cyangwa ngiye kwicuza ubuzima ndi kubamo, naba ndingaye. Kuko Uwiteka ashobora kukwemeza mu buryo bumwe, akakubwira ati: "Wowe uri kwicuza ngo kuki nagiye muri showbiz n'iki byose, wabonye amafaranga, wagize gutya, uraryama ukagera gute, ufite icyo kwambara, ufite urusenge hejuru nyine, roof hejuru y'umutwe wawe n'iki byose, none nta nubwo unyuzwe n'ibyo ufite n'uko ubayeho." Hari uri kwifuza kuba yakwamamara, yamenyekana muri karitsiye. So, jyewe rero namaze kwakira icyo kintu, ndavuga: "Okay nyine, se nuko jabishaka." Icyo ngomba kumusaba njyewe ni direction, kumpereza guidance nyine uko ngomba kubigendamo, na humility, kwiha guca bugufi n'iki byose, nkabigendamo muri ubwo buryo, kandi nta biba birenze.